Twasoma mu Bagalatiya ibice bitandatu umurongo wa karindwi n'uwa munani. Abagalatiya ibice bitandatu umurongo wa karindwi n'uwa munani aravuga ngo ntimuyobe, Imana ntinegurizwe izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Ubibira mu mubiri we muri uwo mubiri azasarura kubora, ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Reka nongere nsome no muri biri ijambo ry'Imana, niyo ndi buze no kwifashisha cyane. Aravuga ngo ntimukibeshye, Imana ntikinishwa. Imbuto umuntu abiba nizo azasarura. Ubiba imbuto z'ibishimisha kamere ye azasarura urupfu, naho ubiba imbuto z'ibishimisha mwuka w'Imana azasarura ubugingo buhoraho. Amen. Kadusenge. Mwami turagushimiye, tugushimiye ubuntu tugiriye bwo kubasha guterana muri amasaha y'umugoroba ngo twige ijambo ryawe. Izina ryawe rihimbazwe cyane. Icyo dusaba ni ukugira ngo urusheho kubidusobanurira, ndetse buri wese uraho utsindwa n'ijambo ryawe umurehereze kwihana, kugira ngo rwose agire umutima uhindutse kandi ugushima. Amen. Aya magambo dusomye mu Bagalatiya nayahaye umutwe uvuga ngo ntimukibeshye, Imana ntikinishwa, nk'uko tubisomye hano mu Bagalatiya igice cya gatandatu umurongo wa karindwi n'umurongo waho wa munani. Hano ku murongo wa karindwi niho yavuze ngo ntimukibeshye, Imana ntikinishwa, imbuto umuntu abiba nizo azasarura. Biri ijambo ry'Imana niyo yagerageje kubivuga mu buryo busa nk'aho busobanutse neza. Ivuze kunegurizwa izuru aha utabyumva neza nk'uko biri, ariko wumvise ngo Imana ntikinishwa, ndakeka icyo Kinyarwanda twese hano twacyumvikanaho ko cyoroshye nyine mu kucyumva. So rero ari nayo titre nyine nahaye iki cyigisho dufite kwiga uyu munsi, kivuga ngo ntimukibeshye, Imana ntikinishwa. Impamvu nagihaye uwo mutwe ni uko hari ibyo mbona mu by'ukuri, cyangwa se namwe muzi mugenda mubona uburyo nyine abantu muri iki gihe, cyangwa se no mu bindi bihe byabayeho, dusomye amateka cyangwa se tugasoma Bibiliya, tugenda tubona ukuntu abantu nyine bagiye bibeshya hanyuma bagakinisha Imana, ndetse bikabyara rezilita nyine z'ibyo bakoze. Mu by'ukuri iyo umuntu nyine uburyo uzimwa Imana nibwo buryo witwaramo, nibwo buryo uyimenyamo, nibwo buryo uyubahamo. Ni ukuvuga ngo niwibesha ku Mana, ubwo rizati zaba nyine no mu migirire yawe no mu cyo utekereza ngo urayubaha, ubwo ikizaba nyine ni uko byose bizajya mu murongo utari we. Kuvuga ngo nyine niwibeshya ukibesha ku Imana iriyo, nta kindi nyine bizazana, bizaba kwibeshya mu bintu byose. Kandi ibyo kwibeshya ku Mana ni ikintu kibi cyane, ndetse ibi bintu byanatumye bigeza umuntu nyine mu buhenebere uyu munsi arimo, kubera ko yibeshye ku Mana iyo ari yo agerageza gukora ibyangwa nayo. Ndetse tubona nyine ari nacyo kintu Imana izahanira abantu ku munsi w'imperuka, izabaziza nyine yuko bibeshye ku yo ari yo, hanyuma bakayikinisha, hanyuma bakabona result y'ibyo bintu. Ibyo rwose ni ibintu nyine byoroshye, ariko ndibuze kubizana mu bice bibiri. Icya mbere nyine turaza kureba nyine ku bantu bizera, tubyirozeho nk'uko nyine Paul nyine yabyanditse hano.
hanyuma no turebe noneho no kubatizera. Ngize vuba ntangiriye ku bantu bizera, tubona nyine aha nyine uyu murongo uteretse cyangwa se iki gice. Tubona igice cya mbere n'igice cya kabiri cy'igitabo cy'Abagalatiya, Paul nyine yarimo aradefendinga apostleship yiwe. Kuko tubona nyine abayuda batari barizeye baraje nyine bakazanira inyigisho zindi abantu bo mu materero y'i Galatiya bagatangira kubayobya, noneho banavuga yuko Paul mu by'ukuri atari intumwa ya Kristo, ndetse yuko yigumura nyine ku zindi ntumwa ku byo yigisha. Rero Paul akandika igice cya mbere n'icya kabiri arimo nyine adefendinga apostleship yiwe. Noneho igice cya gatatu n'icya kane tukabona Paul hano abarimo noneho arababwira nyine icyatumye abandikira, aricyo gutsindishirizwa no kwizera konyine muri Kristo konyine, ko ari byonyine benshi umuntu agakiza, ko atari imirimo umuntu aboneramo agakiza, ubwo ko ari ukwizera Kristo byonyine. Noneho tukabona igice cya gatanu n'icya gatandatu Paul noneho abarimo arabigisha kubaho ubuzima bwa Gikristo, to live a Christian life. Guhera ku gice cya gatanu n'icya gatandatu Paul niko nicyo abarimo arabigisha cyangwa se arimo arabasobanurira, ari naho dusanga nyine uyu murongo. Ndetse tubona n'inzandiko nyinshi za Paul ari uko yagendaga azandika. Tubona ibice bya nyuma yabanzaga akabigisha doctrine, hanyuma noneho ibice bya nyuma bisoza akabigisha n'uburyo bagomba kubaho ubuzima koko nyine bugaragaza kwizera Kristo cyane cyangwa se ubuzima buhindutse. Aha naho rero nyine tubona ari uwo mujyi hano nyine Paul nawo yari arimwo, ariko agere ku murongo wa karindwi yandika nyine aduheza warning cyangwa se abaheza warning. Noneho ababwira yuko Imana idakinishwa ndetse Imana itanabeshwa, ngo kuko ibyo umuntu abiba ngo ari nabyo azasarura. Iri jambo kwishuka ni ijambo rikomeye, nibyo ngira ngo tubanze turebeho hanyuma kugira ngo tubanze kumva ibindi, kuko uku kwishuka niyo ntandaro nyine y'ibindi bintu byose bidakwiriye umuntu ashobora kugira muri ubu buzima bwa Gikristo. Umuntu niyishuka ubwo bibyara ibindi bintu byose, kuko tubona nyine Imana yo mu by'ukuri itanga result z'ibyo umuntu yabashije kubiba. Ntabwo Imana nyine ntabwo uzabiba ikintu ngo Imana igweze difference y'icyo wabibye, ahubwo icyo wabibye nacyo uzasarura. Ndetse Paul yageze ku murongo wa munani arabisobanura neza, aravuga ngo nubiba muri uwo mubiri ukayobamwo nyine ibyaha, aravuga ngo uzasarura urupfu. Aravuga ngo ariko muri uwo mwuka n'ubu wabiba nyine undi mwuka, aravuga ngo uzasarura ubugingo buhoraho. Ntabwo yavuze ngo nubiba gukiranirwa uzasarura ubugingo buhoraho, hanyuma nubiba imirimo myiza ngo uzasarura urupfu. Yavuze nyine neza ko ibyo ubibye ari byo uri buze gusarura. Bavandimwe, rero nyine turi mu gihe muri iki gihe ndetse no mu gihe cyatubanjirije, abantu nyine bagenda bishuka bakishuka nyine kuri ibintu by'agakiza, ndetse bikabaheza kuregeza ku buryo usanga uyu muntu arimo arishuka nyine yuko ubwo buzima bayeho muri uwo mwanya bitari buze kubyara rizati nyine z'ibyo arimo. Umuntu akavuga yuko rwose yakijwe n'umuntu kubwo kwizera, ibyo ni ukuri. Akavuga yuko rwose ari nta mirimo ishobora gukiza umuntu, uko ni ukuri. Hanyuma akavuga yuko rwose afite umutekano rwose arakira cyangwa se assurance of salvation, ibyo nabyo ni ukuri rwose. Hanyuma akaza guhindukira nyine akaregeza akavuga ati ubwo nzi yuko nakijwe n'ubuntu kabona cyo rwa bicumuro nkaba ndu wera n'umuzanenge imbere y'Imana, nkaba rwose naratsindishirizwe n'uno kubwo kwizera Kristo, ndetse nkaba ntazarimbuka nato. Akavuga ngo ibyo bintu rwose ni byiza, ndetse reka nyine ntangire nyine nibereho nyine nk'umuntu uri mu mahoro, nk'umuntu udafite ikibazo, akaba nk'umuntu udafite uwo bahangaye, akaba nk'umuntu utari mu isi iri mu icyaha, akaba nk'umuntu witaruye ibindi byose, nk'umuntu wageze mu bwiza
bwo mwijuru akaba rukabaho akaba atazi cyaha akaba atazi kwihana akabaho atazi kwigenzura ngo yirebe muri we yisuzume ngo amenye mu byukuri ibyo yizera niba kibihagazemo tubona nyine mu byukuri muri iki gitabo Paul nko ku gice cya gatatu agenda atanga warnings zikomeye ndetse anakoresha n'amagambo twakwita kwa komeye reka basomere ku gice cya gatatu umurongo wa mbere muri iki gitabo n'ubundi numve warning Paul abari gutanga yaravuga ngo yemwe mwabagaratiya babapfumwe ninde wabaroze abantu mwamenyeshejwe neza ukuntu Kristo yabambwe ku musaraba mukaba nk'ababyiboneye nyine abapfumwe mwabwira ngo mwabagaratiya babapfumwe nyine gukoresha imvugo mu by'ukuri nuko arimo arabona aba bantu nyine bayobye arimo aradresinga yuko ari abapfumwe arimo aradresinga nyine yuko mu by'ukuri abantu nyine ari abapfapfa ku murongo wa gatatu tena kuri iki gice cya gatatu arongera akabwira ngo bishoboka bite ko muba abapfu bigezaho ibyo mwatangiye mubishobojwe na mwuka w'Imana none murashaka kubyirengagiza kubyirangiriza n'imbaraga zanyu aha nyine mu by'ukuri akomeza abari byukinga bite nuko aba bantu bari batangiye kwishuka kwishuka batekereza yuko ubuntu bwa Kristo no kwizera Kristo byonyine bidahagije kuba babona agakiza ahubwo batangiye kumviriza inyigisho z'aba bayuda babigisha b'inyoma babwira yuko bakwiye kongera gukebwa kugira ngo babone uko bakizwa n'indi mihango y'abayuda aho Paul nyine abona yuko abantu nyine batangiye kwishuka ari nako kubandikira nyine akoresheje amagambo akomeye mu yandi magambo nyine ubona nyine yuko Paul azi ko kwishuka ari ikintu gikomeye ndetse umuntu abitse muri we bigatuma nyine abandikira abagaragariza nyine ko uko kwishuka barimo mu by'ukuri ukomeye cyane ijambo nyine Paul yakoresheje mu cyongereza ni deceive kwideceivinga nyine kwibeshya kwishuka ukibwira ibitari byo ugakora ibitari byo ukaba ubuzima butari bwo aha nyine tubona nyine ibyo jambo nyine n'ubundi nyine yakoresheje nyine abwira ababa bagaratiye bavandimwe nkire byo muba iri jambo kwishuka turisanga n'ashe mu bibiliya Paul kandi agenda abuza abantu kwishuka iyo usemye nkumva Korinto ba mbere igice cya 3 murongo wa 18 abakorinto ba mbere igice cya 3 murongo wa 18 haravuga ngo ntihakagire umuntu wishuka umuntu wese wo muri mwe nibwira ko ari umunyabwenge ku by'iki gihe abo umuswa kugira ngo abone uko aba umunyabwenge nyakuri rero bavandimwe hari igihe umuntu atekereza yuko murabona ko yagiye kuzamba ngo mureke kwishuka ntabwo ari kuvuga ngo mureke aho washuka murumva yuko ibi bintu nyine ni kwishuka ni wowe ni ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu avuga ngo narashuswe nkora iki kintu narayobejwe nkora iki kintu icyo ni ikinyoma gikomeye cyane kuko mu by'ukuri ntabwo umuntu bishoboka yuko ajya gushukwa n'ibivuye hanze ibiri muri we byonyine birahagije kuba byamushuka ubunyabyaha afite bwonyine burahagije rwose kuba bwagushuka kuko nyine niryo jambo nyine tubona nyine biri genda ikoresha cyane ngo ntimukishuke ntimukishuke ndetse niyo usomye muri yarenda ibice 17 tubona avuga ngo umutima w'umuntu ngo urashukana kurenza ibintu byose kuruta ibindi bintu byose ngo kandi ngufite indwara ntiwizera gukira uwo ni umutima wawe bibiri mira addressing ivuga yuko rwose ngo urashukana kuruta ibindi bintu byose Paul nyine atonye yandikiye abakorino naravuga ngo ntimwishuke aha naho tonye mu bagarata aravuga nawe ntimwishuke bishatse kuvuga yuko mu by'ukuri ntabwo nyine ukeneye another outside factor kugira ngo ube deceived cyangwa se kugira ngo ushukwe ahubwo wowe ubwawe urihagije mu kuba wakwishuka ukibwira ibitari byo ugakora ibitari byo ukaba ubuzima butari bwo ku buryo utari buze kurenganya umuntu
ubundi wo hanze niyo wanshutse ahubwo wowe ubwawe ubuze kwimenya yuko uri umushukanyi ku giti cyawe wishuka ndetse tubona muri Edeni hari umugabo rwose watangiye kwibona icyo cyaha tubona Adamu akimara gusuma Imana yatse Adamu ibyo ni ibiki biravuga ngo uyu mugore wampaye niwe wanshutse umugore nawe Imana yatse ati nanjye niri ya nzoka yanshutse urumva nuko umuntu ateye umuntu buri gihe ahora nyine yerekeza amaso nyine ku bindi binavuga ngo nibi byanshutse nibi byankoresheje iki ariko igitangaje nuko Imana yo itazire wagushutse imureba personally nkawe nawe ikakureba nawe nkawe ku buryo niwishuka Imana itazajya kureba ngo ni runaka wagushutse reka njye kureba runaka izaza personally kurebe kuko ni wowe ubwawe n'umutima wawe wishutse ntabwo ari undi muntu gusa icyo akora cyakoze yakangura kwishuka kwawe yagukangura rwose akagufasha kwishuka akagutiza umurindi mu kwishuka ariko siwe rwose the main motive nyine yo kwishuka kwawe tubona nyine bibiliya igenda igaragaza n'usano rya kera muri Obadiya ibice igice cya mbere umurongo wa gatatu haravuga ngo ubwibone bw'umutima wawe bwaragushutse weho utuye mu bisate by'urutare ukaba mu buturo bwo hejuru cyane ukibwira mu mutima wawe uti ninde wamanura akangeza hasi aha rwose uyu manuzi Obadiya aravuze ngo ubwibone bw'umutima wawe bwaragushutse ahantu nyine henshi uzasangira ijambo kwishuka mu mutima cyangwa se kwishuka uzasanga arimo rirabwirwa nyiri wakoze igikorwa ritarimo rirabwirwa umuntu washutse undi ahubwo rireruka cyane kuri buri muntu iyo mpamvu nyine ni impamvu ikomeza kugaragaza nyine yuko ukwishuka nyine ufite mu mutima wawe mu by'ukuri gukomeye cyane ndetse ari nakubi cyane nyine kuko nyine kuzakuzanira amakuba n'agahinda kenshi ndetse ni nayo mpamvu Paul yandika rwose atuni ngavuga ngo ntimwishuke Imana ntikinishwe ndacyari kuri ijambo ngo ntiwishuke mbanza kukwereka yuko iri jambo nyine mu by'ukuri ibi bintu nyine utaza kubibarira ahandi nusanga umutima wawe nusanga aryo wishutsemo utaza kubishakira ahandi ahubwo umenye ko ari ikibazo cyawe umenye ko icyaha ari cyawe ari wowe ubwawe wishutse bavandimwe nyine impamvu nyine dutinza nyine kuri iri jambo kwanga nyine tubanze twumve neza icyo kwishuka aricyo hanyuma tubone mu by'ukuri nyine kureba nyine no kubindi bavandimwe nyine kuba umuntu yaba yarakijwe ari ubuntu akawitwa ko ari umukristo akaba nyine yatura ibyiringiro bizima ibyo rwose ntabwo biguheza assurance yo kuba koko akijijwe kuko ibyo wabifata nk'ubumenyi ibyo wabifata nk'uko ufata note zo muri class ibyo wabikora nk'uko wakora ikindi kizamini cyane kuba bakushaza ari abakugiye kuguheza wenda membership akubwira ngo tubwire ibyiringiro byawe ukabivuga ibyo rwose ntutekereze nyine ko ari assurance ufite igwamiriza ko wakijijwe cyangwa se igwamiriza ko udakinisha Imana ahubwo ndagira ngo urenge ibyo wibaze utekereze neza urebe koko mu by'ukuri niba ubuzima urimwo ari ubuzima bukwiriye nyine ngiye ndagira ngo nkubaze ese umutima wawe nyine warahindutse uguvuga nyine ko wakijijwe umutima wawe warahindutse ntabwo nkubaza niba usigaye uteranira muri Great Joy cyangwa se mu matorero ari reformed noneho ku buryo uri buze kwihereza kamfatizo no kwangu ubwo nsengera muri Great Joy yakijijwe nta n'ubwo ndimo ndakubaza niba warahinduye inshuti ukaba wararetse izamira agenda umunsi ukavuga ngo ngendana na bene data bafite ibyiringiro bizima ntabwo ari ibyo ndimo ndakubaza ntabwo ibyo rwose bavandimwe ndimo ndakubaza kuko wasengera muri Great Joy wagendana n'abandi bizera koko ariko still ukaba utarizera tuzi urugero rwiza Yuda yabanye na Yesu Kristo twebwe noneho tubana noneho na Kristo icyo gitangaje Yuda yabanye baragendana kugeza umunsi Yesu agiye mu ijuru ariko Yuda aza gusanga yarishutse
aza gusanga umutima wiwe waramushutse. Tubona nyine result yuko yaje kwiyahura. Rero nanjye icyo ndimo ndakubaza, ntabwo ndimo ndakubaza kuba usiga usenga muri Kristo, cyangwa se kuba usiga ugenda namwe, cyangwa se kuba usiga postinga amaposti yawe ukajya uvuga ngo twakijijwe n'ubuntu, cyangwa se kuba usigaye rwose ufata Bibiliya ugasoma. Ndimo ndakubaza ngo ese umutima wawe warahindutse koko? Kuko aha ni Paul uri muri igisha ubuzima bwa Gikristo, ubuzima uyu muntu uvuga yuko yabanje ababwira rwose uburyo umuntu akizwa n'uko kwizera, ababwira n'imbuto zabyo ku gice cya gatanu, avuga imbuto z'umwuka zose arazirondora, avuga n'imbuto za kamere, kugira ngo uyu muntu nagerane ku gice cya gatandatu aze kureflectinga arebe ko atishuka, agaruke kuri za mbuto z'umwuka arebe koko niba zifite, agaruke ku za kamere arebe koko niba ntazo afite, hanyuma bimutere kwisuzuma mutima wiwe arebe koko niba arahindutse, niba koko yarizeye Kristo byanyabyo bitari iby'amagambo. Iki ni ikintu gikomeye. Ndetse tubona Paul mu bakoni babwira ngo mwisuzume ubwanyu ngo murebe ko muhagaze mubyo kwizera. Iri jambo ngo ntukishu, ntimwishuke, ni warning itubwira ngo isuzume, kubwira ngo irebe, urebe koko kukijijwe. Kuko hari ukuntu nyine bisigaye bisa nk'aho kubona membership muri formed churches bisa nk'aho byabaye assurance of salvation, byabaye nyine kuvuga ngo umuntu ufite membership muri aha cyangwa se ahandi bikabarwa nk'aho umuntu already yakijijwe. Niko twishuka. Ndetse tubona ibyo bintu byarabaye mu gihe kimwe na 1800 ubwo bazanaga ibintu by'amapostcard abizera bagasinya ikintu kimeze nk'amasezerano, bakaba ngo guhera uyu munsi sizongera kugendera mu ngeso mbi, ndahindutse narakijwe ku bwa Kristo, nize ngiye kuba ubuzima mwubahisha ku kiguzi cyose binsaba. Nyuma abo bantu baza kubitaningamo, noneho bizawugeraho batangira kuvuga ngo buri wese akageza ashaka ya postcard kugira ngo ni n'abayifite mbese bimeze nk'afite cyo kuvuga ngo ndakishijwe ubwo nanjye nasinye. Natwe rero bisa nk'aho byahindutse uyu munsi, bikaza muri form ya membership, bikaza muri form yuko umuntu nyine niba ari umukristo muri Kristo cyangwa se wahandi akumva ibyo birahagije, akumva rwose ijuru arigezemo, akumva agakiza yarakakiriye, hanyuma kwigenzura, kwisuzuma, hanyuma kwihana ibyaha n'ibindi byose byo kwirinda ibyaha akabitereka hariya avuga ati ubwo ndi hariya ndi safe. Ntabwo ari uko bimeze rwose. Nabahaye urugero rwa Yuda rwose kugira ngo natwe hataba umwe muri twebwe uza kwishuka kuri icyo kintu, ahubwo aribyo. Ni mpamvu nakubajije ngo urimo ko kurebye umutima wawe ukagenzura imbere aho njyewe ntarebe undi muntu atareba, ukareba ingeso zawe kuva umunsi wavuze ko wizereye, ukareba ubuzima bwawe from the day wavuze ko wizeye kugeza uyu munsi, ubona ari ubuzima buhindutse, ubona ari ubuzima butarimo kwishuka, ubona ari ubuzima butarimo kwishuka ku buryo nawe utazamera nk'abantu twabonye muri Matayo 7:7 uzagera imbere ya Kristo akamubwira ngo mva imbere ya nkozi bibi sinigeze nkumenya. Bara ni abantu bishutse, bara rwose ni abantu bishutse. Hagaye utekereza abantu bishutse, tugatekereza yuko bari mu matorero ya za aya matorero ari hanze Zion Restoration Square n'ayandi yose waba uzi, ukumva ko aribo bishutse. Oya, harimo n'abari hano bashobora kuba bazagera kuri uyu munsi bagasanga barishutse. Imana ikakubwira ngo mva imbere wa nkozi y'ibibi we sinigeze nkumenya, kubera ko wishutse wihereza assurance itari yo. Aha Paul nyine arimo aradufasha kwigenzura, arimo aratubwira ngo irebe ntiwishuke, akubwira ngo ati ntiwishuke, nyuma yo kuba yo kubanza kubabwira imbuto imbuto za mwuka wera akabwira n'imbuto za kamere, akababwira n'ibindi byose ahubwo guhera ku gice cya gatatu kugeza ku gice cya kane, akababwira igice cya gatanu, hanyuma agera arababwira ngo ntimwishuke.
kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Bavandimwe, iki ni ikintu gikomeye. Uburyo tubayeho ntabwo dutekereza yuko ibyo umunsi urimo urabiba ari byo uzasarura. Urimo urishuka wibwira yuko ubuzima ubayemo uyu munsi butewe atariyo riza tuzabonesha. Urimo uribwira yuko ugifite umwanya, urimo uribwira ko ugifite igihe cyo kwisuzuma, ugifite igihe cyo kwisubiraho, ugifite igihe cyo kwihana, ugifite igihe cyo kuba ubuzima buhindutse ko ugaragaza umuntu wizeye. Urimo uribeshya ku cyo gihe, ndetse bikarengaho ugira umutima rwose ugakomera ukaba nk'ibuye, ukaba ukubwira yuko ubwo buzima urimwo ari nta kibazo. Nubwo wabeshya ntiwihane, ibyo ntacyo bitwaye. Nubwo bavuga ko ukunda Kristo ariko utakimukunda, ibyo ntacyo bitwaye. Ukibwira yuko ibyo Imana rwose izabirenza amaso ikavuga ngo nta kibazo. Tubona Imana rwose yaragiye itanga result z'ibyo umuntu yabibye n'umuntu akiriho. Ntutekereza ko biri after your death. Yes, nabyo hari ibihari, ariko tubona rwose Imana yagendaga itanga result z'ibyaha by'umuntu kubizeye umuntu akiriho. Nimba ndavuga kubizeye noneho enda taraba. Tukabona Dawidi asambana, tukabona Imana imuheza igihano. Imana rwose igateza mugiga muri Isirayeli, ikica umwana wiwe, igakora n'ibindi. Ikamubwira ati n'inkota ntizava mu nzu yawe, n'ibindi n'ibindi. Bitewe n'uko arimo arabiba ibyaha mu mubiri wiwe, arimo arabiba ibyaha mu mubiri, ndetse akanasarura umusaruro wabyo. None twebwe turi kwishuka yuko ubuzima bw'ibyaha turimo tureba mu mibiri yacu uyu munsi atari bwo tuzasarura. Nuko abantu bishuka. Byibuze kutishuka ni ukumenya yuko niba ibyo urimo urabiba, niba ubiba nyine yuko ugatekereza kuri murabiba ibyaha mu mubiri wawe uyu munsi, utekereze ko uzabisarura. Ntutekereze nyine ko hari ahantu Imana izabishyira ku ruhande ivuga ati nta kibazo, kuko Imana yo iprovayidinga ibishoboka byose, yatanze ibishoboka byose kugira ngo wowe ube ubuzima bwejejwe. Ari na mpamvu yatanze iyo fasiliti, ari na mpamvu yatanze iyo minsi ngo yuko umwana wayo Yohana wa mbere nako Yohana urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kabiri arabivuga ku murongo waho wa mbere, aravuga ngo bana bato ndabandikiye kugira ngo mudasumura, ngo ariko ntihagire ukora icyaha muri mwebwe, ngo bamenye ko dufite umurengezi ku Mana utandukanye kutubabara ibyo twakiraniwe, ngo ndetse si ngo nibyo bari mu isi bose. Imana yo impamvu ibuze kukubaza ibyo byaho urimo urabibira mu mubiri wawe, nuko yo yatanze minzi y'uburyo ugomba kwezwamo ukawuzima rwose buhindutse kandi buyubaha kandi bukiranuke, kuko ntabwo ikinishwa. Ariko umuntu arengaho akishuka, akomeza akishuka bitewe n'uburyo arimo aribwira yuko ibyo arimo arabiba atari byo azasarura. Ariko iri ubundi ni natural, sibyo? Tuzi yuko ntabwo uzatera ibishyimbo ngo hanyuma ujye gusarura ibigori, ntabwo bishoboka nyine. Ni natural, sibyo? Umuntu icyo aribyo nyine ni cyo azasarura. Ntabwo uzatera igiti cya avoka ngo hanyuma ujye gusarura amapera, ntabwo bishoboka. Niba warateye urubuto rwa avoka mu butaka ruzakura ari voka, kandi uzasarura avoka, ntabwo nyine. Niba rero ari uko bimeze mu bisanzwe mu buzima tuzi, none urakeka Imana yo ari izarengaho ikavuga ngo rwose ibyo ntabwo biri applied kuri njyewe? Apfa akutwibutsa yuko ibintu biri applied, ngo yuko icyo urimo urabiba ari cyo uzasarura. Ibyo rwose biri kiriya ahanyine ku byo Paul arimo aratubwira biri kiriya. Abavandimwe, nsoza kuri umurongo wa karindwi,
Kristo icyo arimo araguhamagarira ni ukutishuka. Paul icyo arimo arakwibutsa ni ukutishuka. Arimo arakwibutsa yuko ukwiye kubiba. Icyo ni icya mbere. Nitegeko ukwiye kubiba. Ni ukuvuga ngo mu kubiba nyine kubiba byo ni itegeko. Tutaragera nyine ku byo ugiye kubiba. Kubiba byo ni itegeko. Kuri buri wese uraho. N'abandi bantu bose. Kubiba ni itegeko. Ariko ukwiye kwibaza noneho ku byo urimo urabiba. Niba kubiba ari itegeko, noneho ukwiye gutekereza cyane ku byo urimo urabiba uyu munsi. Ku bantu bizera rero ukwiye kubiba kuko ufite n'aho ubiba. Ufite bene so benshi. Nawe ubwawe uri umurima ukwiye kwibibamo. Mu kubiba muri bene so wabibamo urukundo, wabibamo ubufasha bwose, wabibamo gusavinga. Iyo usavinga buriya uba urimo urabiba. Ubuzima ubayemo ni result z'ibyo urimo urabiba. Nimumbona mukabona ubuzima bwanjye rwose burimo ibyaha byinshi, mumenye nyine ko ari byo ndimo ndabibamo. Kandi nimubona mukabona ubuzima bwanjye rwose burimo burushaho kwezwa n'ubwo mwete kurushaho gusa na Kristo, ibyo ni byo ndimo ndabiba mu buzima bwanjye. Ntabwo ntimwishuke yuko nimumbona ndimo ndakora ibyaha nyine byanjye, nabona ajya avuga ngo wumve ibyo mvuga ngo nturebe ibyo nkora. Nyine nkubwira ngo nyine ibyo nateye ntaba ari byo usarura. Usarure nyine ibintu nyine biri diferent. Oya, ntabwo numbona ndi mu buzima rwose burimo ibyaha. Nuko ndimo ndabiba ubuzima burimo cyane. Nyine nuko ndimo ndabiba ibyaha mu mubiri wanjye. Nuko ndimo ndabiba imirimo rwose ya kamere. Harimo ndabiba imirimo y'umwuka. Ntabwo ari njyewe wabibye imirimo yo gukiranuka ngo hanyuma ngo bihinduke ngo nsarure nyine mujye mubona nyine ndimo ndaba ubuzima bwo gukiranuka. Oya, ni njyewe urimo urabiba gukiranuka ngasara gukiranuka. Ni njyewe urimo urabiba gukiranuka ngasarura gukiranuka. Ntitwishuke nyine nk'uko Paul arimo aravuga. Ntitwishuke. Nawe nubona urimo urabiba, urimo urasarura ibyaha, urimo uribonaho ibyaha, barimo barakubonaho ibyaha, nibyo urimo urabiba. Ntabwo ari wowe uri kubiba ingeso nziza ngo hanyuma ngo uhaze ingeso za kamere. Ni wowe urimo urabiba ingeso za kamere zikoze ingeso za kamere. Kandi niba urimo urabiba ingeso z'umwuka, hagomba kuza iz'umwuka. Ibyo rwose ni ibintu byoroshye. Ntabwo ari ibintu nyine bisaba nyine ubundi bugenzuzi bundi wambaye. Keretse nyine ubaye wishuka nk'uko Paul arimo aratuza. Kandi ababwiye ngo igitangaje kibuza kugara konsoza ni iri jambo ngo Imana ntikinishwa bakoresheje hano muri iri jambo ry'Imana. Hari ukuntu iyo dutekereza Imana nyine ko ishobora kuba ikinishwa. Ndaza kubigara konsoza. Tugiye ku murongo wa munani. Havuze ngo wiki gice cya gatandatu. Havuze ngo ubiba imbuto z'ibishimisha kamere ye azasarura urupfu. Iyo ni byo nabwiraga abavandimwe. Ntabwo Imana wavuga ngo ntabwo yigeze ibakiriya kuri iki kintu. Iyo uturutse mu itangiriro ukazagera mu byahishu, Imana yagiye ibakiriya kuri iki kintu. Ivuga yuko umuntu naba mu buzima bukora icyaha, icyo ari buze gusarura ari buze gusarura urupfu. Rwaba urw'umubiri, rwaba n'urw'umwuka. There's no difference. Ntabwo nshobora kuvuga ngo ntabwo nshobora kuzira ibyaha. Nyine ntabwo nshobora. Imana ishobora no kukwica kugira ngo nanone wende irokore ubugingo bwawe. Kuko turabibona nyine mu Bakorinto Pawulo abivuga. N'urupfu rushobora kuza rwose ari umusaruro w'ibyo wabibye. Imana igahitamo kukwica kugira ngo irokore ubugingo bwawe. Ariko urenge kuri ibyo,
ikintu ntabwo ari ikintu gikomeye nako ntabwo ari ikintu cyoroshye iki ni ikintu gikomeye gikwiye kuguhindisha umushyitsi ukamenya neza ukita ku byo biba ukita no ku buzima bwawe ubayeho bwa buri munsi ukajya ugenzura buri munsi uko bwije n'uko bukeye ukajya umenya ubuzima urimo urabaho niba ari ubuzima bwubaha imana cyangwa niba ari ubuzima burimo buragomera imana niba ari ubuzima burimo burabiba imbuto za gikristo z'umuntu wizera cyangwa niba ari ubuzima burimo burabiba imbuto zera ndetse kristo abaye rwose yabivuze mu buryo bworoshye baramaze ngo se tuzamenya gute abantu ko ari abahanuzi b'ukuri arabwanditse very simple genda urebe imbuto zabo bera iki ni ikintu gikomeye ndetse ku gice cya gatanu cy'iki gitabo ababwira imbuto za mwuka wera akanabwira n'imbuto za kamere kugira ngo utaza kwibeshya ukavuga ngo ngewe ndakijijwe kandi urimo urera imbuto za kamere kugira ngo ataza kuba kwibeshya kristo ubwiwe yatanze icyo kintu nk'igipimo cyiza kuko ngewe ntabwo ndeba umutima wawe nawe ntabwo ureba mu wanjye ariko hari ikigaragara nshobora kureba nkamenya yuko uyu muntu akijijwe aricyo imbuto biba n'ubuzima ubayemo nuko ufuka rero ndagira ngo bavandimwe twigenzure cyane nyine turebe kuri icyo kintu ngo ube imbuto z'ibintu ushimisha kamere iyi si nicyo kintu cyuzuyemo uzane ibintu bishimisha kamere uzane ibintu biryohera kamere ku rwego rw'uko umutima wawe ujye ugweza impamvu zikubwira yuko ibyo ari nta cyaha kirimo ibyo ari nta kosa ririmo kuba nabaho nka runaka w'umuselebriti tuzi azi uronga nziza guterana azi uronga nziza muri bayibo sitadi azi uronga nziza ku cyumweru azi uronga ufite membership ya giriti joyi ibyo rwose birahagije urimo kamere nyine yishimira ibyo urimo urayihereza urimo urayibamo ibintu ikunze kandi inezerewe urimo urayibamo ubuzima yifuza kubamo kamere yawe urimo urayihereza icyo kintu nawe ni nk'uwo bakaguheza ikintu wifuza niba wifuza akazi waguheza akazi wababara wanezerwa ko wakabonye ndetse ugaragaza uburyo bwose ugahordinga nyine ukavuga ati reka ngafate nkagumemo ni nako kamere imeze niba urabibamo ibishimisha kamere nk'uko hano babivuze kamere iragerageza nyine kukugundira kugira ngo ukomeze ubibemo byinshi ikomeze inezerwe ari nako nyine ikora ikomeza kuguheza impamvu nyinshi zo gukomeza kwibibamo niba udakora devotion reka kubwira ngo rwose erega buriya n'abandi nabo ni uko wayi urimo uri muri rushya gute ubuse iyo twagiye mu nama hehe na hehe tuba tuvuga ngo nanjye byaranze nanjye byaranze ukumva mwese mwavuze ngo twese byaranze ngo mudusabire mudusabire twese hanyuma kamere kakubwira ngo rwose ntiwumva ntiwumva ko na fosi nawe yavuze ko byanze ntiwumva ko dezo nawe yavuze ko byanze ubuse wowe niki nuna kanya uzajya uyikora umutima kamere kakubwira gutyo urimo areheza ibishimisha nayo akomeza kukubwereka impamvu nyinshi nyine zo gukomeza kubibamo ibyo ushaka preya ati buriya biragora ntananiwe simbona umwanya mbyuka kare nirukanka n'ibindi ati reka twese niko tumeze ugakomeza gutyo kugeza igihe uzasarura rwa rupfu bavuze kubera ko wakomeje kubi wishimisha kamere kandi uzajya wumva izajya ukoresha uburyo bwose kamere wumva nyine ari amahoro wumva umeze neza niko bijya bigenda murakeka abantu bo ku bwa nowa batarabonaga yuko nowa arimo arubaka inkuge barabibona tujye turimba iyo ndirimbo ya 38 ukajya ugira ngo ni ku bwa nowa gusa ngo bakamuseka ati nowa ibyo urimo urakora ni ibiki akavuga ati nyamara n'imana yabivuze yuko abagizi ba nabi bose bazamarwa n'umwuzure noneho ngo imvura itangire gutangira baravuga ati se nowa kuko tubashya ngo uri mu rugendo bimeze bite ni no kumbwira ati ibyo urimo barambwira ngo ibyo urimo rwose biratuyobera kugeza ubwo imvura yaguye bakaza gukomanga kuri rwa rugi aho ngo nowa fungura kingura dore imvura iratwishe kandi mbere banje kuvuga ngo dore imvura irahita natwe rero niko kamera imeze ikomeza kukubwira ngo rwose yego nta kibazo ntacyo bitwaye kugeza igihe urugi rubuze gufunga rw'umutima wawe rwo kwihana
ukagera igihe wa mwuzure nawe gutwara ukagera aho usarura rwa rupfu hano Paul yavuze ukagera aho usarura urupfu bitewe n'uko wakomeje kubiba ibishimisha kamere yawe icyo ni ikintu nyine ukwiye kwitaho ntabwo ukwiye kurebera kuri njyewe we wananiwe nta nubwo ukwiye kurebera ku wundi muntu wananiwe kuko ubwawe umutima wawe ni umushukanyi umutima wanjye ni umushukanyi ku buryo wari kugeza uri buza kugeza impamvu z'undi muntu kugira ngo ariwe ufataho nk'urugero kandi nyamara uwo mutima wawe ikibazo ufite ni uko utazi ko umutima wawe ufite ushukana ugushuka ibyo urimo urimo uragushuka ndagira ngo nituva hano bavandimwe tuve hano nyine turi mu mitima yacu tureba iki kintu ureba neza ko utari muri shuka ureba neza niba utari muri ibintu bishimisha kamere ntabwo nabyuka aya masaha bitewe n'uko nakwirirwa nsinzira mu ishuri cyangwa se mu kazi ntabwo nabyuka ngo redi ntabwo nabyuka ngo iregure ntabwo nakora iki kirano ntabwo nakora iki ariko ukaba warara mu zindi gahunda zindi kandi ntumve byo bigwaye excuse yuko biguye ukaba wajya gusurana ugataha saa sita za nijoro kandi ntumve ko biguye ukajya wumva rwose ntacyo bitwaye ariko ukajya wumva n'uryama utinze urimo uriga ibyanditswe byera cyangwa se n'ubyuka kare ukumva nyine n'ibintu bigoye ndetse bivuze gutera yuko uri buze kugira gute kunanirwa mu kazi ibyo rero ni kamere urimo urabibamo nayo rwose iragweza support ishoboka yose yo gukomeza kubibamo nk'uko ishaka kugeraho urugi rw'umutima wawe rwibuze kwikinga ukaba utakigeze kureva yo kwihana tugasigara tuvuga ngo uriya muntu byararangiye ntabakiri mwene data kuko rwose ni ukuri arongera aravuga ngo naho ubiba imbuto zibishimisha mwuka w'imana azasarura ubugingo buhoraho bavandimwe nanone hari abantu rwose imana igirira ubuntu bwo kuba imbuto z'umwuka mu mitima yabo muri uwo mwuka hari abantu rwose bagira umwete wo kuba ubuzima buhindutse mu gihe cya Nowa Nowa wenyine agize umwete n'abo mu rugo rwiwe indi si yose imana irayirimbura ntutekereze yuko abantu niba unaniwe utekereze ko abantu bose bananiwe ntutekereze yuko abantu bose bananiwe nkawe uzaba uri muri ibeshya nubwo twese naturuka kuri koronel tukazenguruka hano tukagera hano kwa nziza twese tuvuga ngo byaratunaniye devotion prayer byaranze ntutekereze yuko nta bandi bantu bataraha bo babishoboye haraba imana rwose igenda igirira ubuntu bakagira umwete wo kurushaho k'ubuzima buhindutse abo bantu nyine tubona the result ari ugusarura ubugingo buhoraho ndetse ibyo niba koko warizeye niwo muhamagaro ufite w'uko ugomba kubaho ubwo buzima kuko imana ntabwo imana yagukije hanyuma ivuga ngo genda witware ndagukije ariko genda wirwaneho urebe ukuntu wiyeze ntabwo imana yaragukijije ikomeza no gushyiraho minzi zo kwezwa kuri wowe usigaye wumva yuko ukumva rwose Bible study masere ntacyo bimaze ukumva kuwa gatanu prayer ntakivuze ntabwo ari big deal ukumva ko ku cyumweru waterana iteraniro rimwe irindi ugataha cyangwa se ntiwanaterana izo ni minsi ziri muri irengagiza zakubaye zigufasha uyu munsi mu kuba uriho ubuzima Paul arimo aravuga ngo ubwo kubiba imbuto zibishimisha mwuka ariko ukaba urimo urarwanya ubwo buzima ariko rwose umuntu rwose urimo uragira umwete nakomeze rwose nashyiremo imbaraga niyumve uwo munezero wo kunezererwa imana niyo mu midirimbo ya 49 mugushimisha yavuze ngo ngubwo nzavuye mu isomo nirwo azabasezeye ngo ku bihe byiza byo gusenga tukabona na Dawidi wavuga ngo narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo njye mu nzu y'imana tukabona Yeremiya wavuga ngo rwose ngo nariye ijambo ryawe rimpindukira umunezero aho ni ingero z'abantu tubona bagize umwete mu kubaho rwose babiba imbuto z'ibishimisha mwuka hanyuma nabo bagasarura ubugingo buhoraho ntutekereze ko wowe niba byarakunaniye ko hari abandi bantu
batarapfukamira Bali nabo bagikunze umwami rwose bagifite ishaka rwose ryo gukora iby'umwami bagifite ishaka ryo kuba ubuzima bugaragaza Kristo bavuga ko bize abo bantu barahari rwose bavandimwe soza reka ngaruke kuri abantu nyine batarizera ndetse ari nabo bari mu kaga gakomeye cyane ariko ngira ngo twebwe turi aha wisuzume nusanga utarizeye utabaza imana cyane uyinginge cyane ngo ukize kandi nusanga ufite rwose intege nke mu mutima wawe mu buzima bwawe ndakwingira kugira ngo rwose uhinduke utangire ubibe imbuto z'ibishimisha nk'uko abaruga ngo usaba urubyiruko gukoraho ndakwingira rwose kugira ngo urekere aho kwishuka bavandimwe tubona abo bantu batizera nibo bafite kwishuka kubi cyane kubi bukomeye cyane tubona muri Zaburi ya 14 reka nyibasomere Zaburi ya 14 umurongo waho wa mbere aravuga ngo Zaburi y'umuyobozi w'abaririmbyi ni ya Dawidi abapfu bibwira ko nta mana iriho bene abo bantu bariyonona bakora ibibi biteye ishozi nta n'umwe ukora ibikwiye reka mbwira ngo tugarukeho aravuga ngo abapfu bibwira ko nta mana ibaho ngo bene abo bantu bariyonona bavandimwe hari ikintu aba bantu b'abapfu bibwira kuko Dawidi yabanje guhera ko ari abapfu nyine abibwira gutyo n'abapfu nicyo cya mbere nyine yahereye ntumve nyine ko ari abantu nyine b'abanyabwenge cyangwa se numve ko ari abantu nyine bandi bafite ubundi yabanje guhera aravuga ngo icya mbere cyo abantu n'abapfu noneho dore noneho nibyo bibwira ibyo bibwira ngo nuko ngo ari nta mana ibaho ngo abantu ngo bariyonona bariyonona abo bantu bavandimwe aba bantu impamvu turabizi rwose tubibona hanze kenshi tubana nabo abo ubwiriza urabazi bakanga ubutumwa bwiza impamvu abantu bavuga ko ari nta mana ibaho ndetse bagashyiramo umwete abo bantu kubera yuko batekereza yuko niba ko kiriho bazi ko izabahora ibyo bakoze bazi yuko niba imana yo mu ijuru koko ni ukwitinya gutuma bavuga ngo ntibaho ntabwo ari ukwitariho nuko batinya bakavuga ngo niba ko kiriho izaturimbura koko nk'uko ibivuga ntabwo ari uko rwose bavuga ngo ntabwo iriho nyine nk'uko bivuga ubwenge bwabo bagaragaza kwitera ikinya cy'uko imana itabaho hanyuma ngo bakiyonona kwiyonona ni ukuba ubwo buzima nyine bupfuye bw'ubunyabyaha buturuka mu kuba wowe wibwiye yuko ari nta mana iriho ariko igitangaje kandi giteye ubwoba ni uko imana iyo itari buze kwirengagiza yuko uriho kandi ko uri umunyabyaha kandi ko izaguhana imana ntabwo iri buze kwirengagiza iyo fakiti kuriho kuko niyo yakuremye ni nk'uwakubaza imyenda ufite urayizi iyo yakubwira ko idahari wowe urabizi ko ihari kandi urabizi yuko ari iyawe ndetse ku banyabyaha n'uko imana ibizi ko bariho kandi izi yuko rwose uzabanira ukihanirwa kwabo uko bakwibwira kose akavuga ngo imana ntiriho imana ntiriho niyo baguteye ikinya ushobora kwibwira ko ari nta kaguru ufite cyangwa se ugahwera ugasinzira ariko ntibuze ko utari buze gukanguka ikinya ni kugushiramo uri buze gukanguka rwose niba ka kaguru nyine kakiriho uragasangaho ku buryo rero nyine abantu nyine bitera ikinya bagashaka nyine kwiteka iyo nyine ikinya cyo kutazakanguka ukumva rwose umuntu aravuze ati aterega buriya dushobora no kuzagera mu Imana ikavuga ngo ati mwabonaga nzabatwika njyewe nuko abantu nyine bajya bandika nyine kubona ngo gaposte rimwe mbese mubona ngo ngewe nabatwika narababeshyaga utwo twose ni utuntu abantu nyine bagenda bikora bihumuriza kugira ngo nyine bakomeze biyonone
bakomeze baye mu byaha byabo bakomeze nyine bangirike nyine nkuko bashaka ariko imana bakinisha yo ntabwo ikinishwa niko Pawulo yavuze ngo ntimwishuke imana ntikinishwa uko ibyo umuntu yabibye ari ibyo azasaro imana rero idakinishwa rero abantu rero bashaka gukinisha iyo ntabwo ikinishwa ntabwo ikinishwa rwose ku buryo wowe ibyo wivugira ntabwo ari byo bimataringa kuri yo wakwibwira yuko iriho wakwibwira ko yo itariho ibyo ntabwo biri buze guhindura ku mugambi wayo no ku byo ishaka gukora no ku byo izasohoza byose iyo izabisohoza nk'uko yabigambiriye kuko ari imana ntabwo rero bimataringa yuko wowe wemera ko iriho cyangwa se itariho ahubwo wowe icyo kiri mu bintu uzazira nyine ubwo izaza ndetse tubona hari abantu benshi muzi bibwira yuko rwose barimo barumvira imana bakibwira yuko nyine mu mitima yabo nyine barimo barashakisha imana barimo barakorera imana barimo nyine barimo barajya nyine mu bwami bwo mu ijuru ndetse bakagira n'abigisha b'ibinyoma bafasha muri ibyo bintu ndetse bakabashuka yuko rwose imana nyine izoroshya ibintu imana izareba ku mirimo akora imana ikazavuga ngo ndabona warafashije imfubyi ngaho ngo iyizire mu ijuru ubu koko mwege mujya mure mukabona ijuru koko ry'imana niba ari ugufasha niba ari imirimo mukabona abarezibiye bajya mu ijuru koko kuko baturusha imirimo rwose aba bakinnyi muzi bose n'abandi bantu n'abanyabyaha muzi bose n'abantu bafite za orufene zifashe imfubyi n'imfubyi bifasha abapfakazi benshi cyane bita ku bantu benshi cyane ariko abo nabo barimo barishuka kuko agakiza si uko kabonwa n'ijoro si uko ribonwa ari nabyo Pawulo yabwiye Abagalatiya ahera ku gice cya gatatu ababwira yuko rwose umuntu akizwa no kwizera Kristo byonyine gusa atabeshwa n'imirimo akaza akabahera kure akababwira ngo ba Aburahamu muzi abo bose bajyanywe mu ijuru bahindutse intungane kuba gusa barize Kristo byonyine ati iyo baza kuba baharanira gukora nk'uko namwe muharanira gukora ntacyo bari kuba bafite birata imbere y'Imana cyakoze imbere yanyu bari kuba bagifite abo natwe twese tubona nyine bafite birata imirimo yabo abo bafite icyo birata imbere yacyo cyakoze baragifite ariko ntabwo ari imbere y'Imana bagifite nicyo kintu nyine giteye ubwoba ibyo ntabwo uzabikangisha Imana ntabwo uzakangisha Imana wowe ibyo ukora ikizakubaza gusa izakubaza niba warize Kristo wowe wenyine izakubaza niba warikuyeho amaboko ukayamanika ukavuga ngo ngiye sinshoboye kwikiza nizeye Kristo wenyine n'umurimo yakoze nizeye ko ndi umunyabyanjye ntabasha kwikiza uwo muntu niwe uzahagarara imbere y'Imana no ibindi abo wita abakozi b'Imana abo wita ba potre abo wita ba bishop wawe bakubwira bitari kwizera Kristo byonyine bashobora kunagakiza abo bantu barimo barishuka barimo nawe baragushuka ndetse mwese murimo muri yonona nkuko Dawidi yabivuze hano murimo muri yonona uko kwiyonona rero bavandimwe ni ishyano kuri wowe kuko icyo ubuze gusarura uzasarura kurimbuka kw'iteka ariko aba bantu bizeye Kristo wenyine nk'ushoboye aba bantu Kristo yabasaruriye ibyaha babibyeho ibo babibye ibyaha Kristo asarura urupfu abasarura urupfu bo bagombaga gusarura twagombaga gusarura urupfu twabibye mu mibiri yacu kuko twabibye mu ibyaha ariko ngo twizere Kristo umunsi twizeye Kristo ngo Kristo bitewe n'umurimo yakoze iwe yemera gusarura umusaruro twari gusarura ari rwo rupfu rw'iteka naho honyine mu mateka y'isi umuntu yasaruye ikintu atabibye naho honyine ku isi kuva isi yaremwa umuntu yasaruye ikintu atabibye ni umugabo umwe gusa ni Kristo niwe wasaruye urupfu atarabibye ibyaha mu mubiri wiwe
niwe wasaruye kubika ivume atarigeze akora ikibi na kimwe. Uwo ni wowe wenyine mu mateka y'isi wasaruye ikintu atabibye. Undi muntu uzasarura ikintu atabibye ni uwizeye Kristo. Ndakubwiza ukuri uyu munsi wa none, niwizera Kristo ukivanaho amaso ukayanga Kristo urasarura icyo utabibye, kuko icyo wabibye ni ibyaha kandi bizana urupfu. Ariko niwizera Kristo wenyine ukata kuri imirimo yawe no kwishuka kwawe, uri buze gusarura ubugingo buhoraho nk'uko parayibuze, uri buze kubarwaho imbuto Kristo yabibye nziza zo gukiranuka, nizo uri buze gusarura. Abo nibo bantu niko gusarura konyine mu mateka y'isi umuntu azasarura, cyangwa se kwasaruwe umuntu yabibye bitandukanye n'ibyo ari gusarura niko konyine. Nta kundi rero kuzabaho, ntutekereze ko ari ukundi kuzabaho, nuko konyine. Rero reka kwiyonona wishuka wibwira ko urimo urashaka ijuru, urimo rwose urakora imirimo myiza ngo ubone ijuru, urimo uratanga ibya cumi n'amaturo, urimo uririza ubusa, urimo urajya za kanyarira kugira ngo ubone ijuru. Ndimo ndakubwira ngo ibyo bintu bite kure, ibyo bintu biranuka bite kure, ndetse ibyo bintu birimo akaga gakomeye cyane. Icyo ndimo ndakubwira uyu munsi ni uko wabita kure ukizera Kristo wenyine wabanga ku musaraba, kuko ibyaha byawe ntabwo ari ibyiwe byamubambishije, ni ibyaha byawe yishizeho Imana ikabimuhora hanyuma akazuka. Rero bavandimwe, umwami atugirira ubuntu twumve aya magambo cyane, hanyuma turusheho gukiranukira umwami wacu Yesu Kristo. Reka dusenge. Mwami ndagushimiye, ushimbe ku bw'ubuntu bwawe tugire bwo kumva amagambo yawe, kugira ngo rwose tureke kwishuka mu mitima yacu twibwira yuko ibyo turimo turayubuye uyu munsi atari byo tuzasarura. Aha rwose Paul yatubwiye ngo nta gukinishwa wowe, impamvu udakinishwa ni uko uzahembera umuntu ibyo yabibye muri we, ni uko uzabaza umuntu buri murimo wose w'imfabusa yavuze, buri jambo ryose ry'imfabusa yavuze, buri gikorwa cyose cy'imfabusa yakoze ukazayimubaza mwana. Ariko birengaho tukishuka cyane mu mitima yacu tukibwira yuko rwose amagambo apfuye tuvuga, imirimo ipfuye dukora, ubuzima bupfuye tubamo, ko atari byo tuzasarura mwana. Tubwira yuko nyuma y'ibyo tuzasarura ibyiza, ariko tubona rwose keretse gusa ngo wizeye Kristo wenyine, ngo niwe muntu uzasarura mwami agasarura icyo atabibye, kuko Kristo yamusaruriye icyo yabibye ari byo byaha n'urupfu rw'iteka. Mwami ndakwinginga cyane kugira ngo rwose utubwire ubwo buntu. Akenshi rwose turishuka mu mitima yacu tukibwira yuko twakijijwe, kandi nyamara tutarigeze tugera ku musaraba mwami wawe. Ibyo bigatuma turushaho kwiyonona cyane, turushaho kujya mwami mu manga, turushaho kwegeraga inono irimo umuriro uzarya abanzi bose b'Imana. Ariko ndiningira umuntu wese wishuka mwami akaba ataragera ku musaraba, ariko akishoboye ko ageze ku musaraba, kugira ngo umugirire ubuntu abone kwishuka kwiwe ahindukira gutakire umukiza. Ndanasabira mwami Imana umuntu rwose wibwira ko ari nta mana iriho, akaba ubuzima bupfuye, akaba ubuzima bwiyonona, akaba ubuzima mwami bwihumuriza bwitera ikinya yuko ibintu arimo arakora ubuzima bupfuye arimo arabamwe mwami, ko ibyo bintu rwose atazigera bisarura. Ndamwingiraga ngo mwami umuhe rwose kureba kuri Kristo, ati imirimo ye wipfuye, ati ibyaha byiwe mwami, ate mwami ibyo tekereza byose ko byamukiza bitari wowe Kristo, ahubwo avuge ngo ndakwizeye mwami nkize urupfu rwa none kugira ngo mbone uko mbona ubugingo buhoraho. Nako nsabira abantu bose mwami bizeye, ariko ibyaha rwose bikomeje kuganza mu buzima bwabo,
ndasaba kugira ngo rwose urusheho kubahiriza umwete wo kurushaho kwanga icyaha no kukirwanya mwami kurushaho rwose kuba ubuzima bukubaha nubwo mwami byabazanira umuruho w'umubiri ndetse n'uw'umutima ariko rwose bumve yuko ari iby'umunezero byinshi mwinshi cyane mwami kuba bakubaha kurenza mwami kumva umunaniro w'umutima n'uw'umubiri mwami urakoze kumva gusenga amen.